Rega nta handi hantu ushobora gusanga imyenda myiza usibye muri New Vision Shop rega. Wampakanye boya bazikora bose bapakiye babajyana hariya babasize hariya mu gasogoro. None ejo nabonye bari Hari ibintu byarahindutse reka singiye. Icyo nzi cyo ni uko nta handi hantu ushobora gusanga imyenda rega nk'ahano iwacu, kuko imyenda yose tuba tuyifite ku giciro cyiza tutahenda abakiriya. Supanete ku giciro cyiza. Reba nk'aka gakanzu kaba ufite umwana w'umukobwa ntumugurire. Natubuze hari umuntu wari watuntumye ndaza ndaburirwa mu isoko hose. Nk'ubwo ukaba ufite umwana w'umukobwa ntumwambike gutya kandi ari make. Ugasanga utambutse mu muryango mugari w'abakiriya ngo uze ngo tuguhereze imyenda. Reba nk'aka gakenda umwana wawe ukamwambika neza, waba uri umubyeyi mwiza ukamugura nk'agakweto akatsapa, yazajya agenda akavuga ni koko nambitswe no muri New Vision Shop koko. Reba rwose imyenda y'abana dufite noneho mu iyi minsi ntabwo ari cyane, ntabwo bikaze kuko ni igiciro cyiza, ntabwo duhenda. Alala mutaziba muramenye, ahubwo muzaze mbakope basi pe, turanakopa. Icyo bisaba ni ukuza ukiyandikisha mu gitabo cy'abakiriya, ubundi ukaza rwose icyo ukeneye cyose, no kongera guhangayika ngo se ngo ukwezi kwanjye ngo ntabwo gupfira igihe, ibintu nk'ibyo. Umva ikibazo cya tukagira uko tubigenje tukacyoroshya, cyane ko nta mpamvu yo kuba waganya ngo iki bintu byose tubifite. Temuza mu nawe urashaka kwica umuntu hano, ariko wamana we nca imyenda noneho isigaye iri hano, kandi yose mba nayibazaniye ku giciro cyiza, ntabwo njya menda, ntabwo ndi nka ba bandi. Kaza ugatwara nk'iyi myenda twayigupfunyikira umwana wawe. Atambuka rwose tukaza tukakwira supanete nziza hano z'insirimu cyane, amabara yose kandi arahabaye nta mpamvu. Igiciro cyiza cyane guhera ku bihumbi byawe 10 ukazamura. Dore nk'akamoyize karibu. Urakoze. Namwe Nyagasani abasubirizo mukuye. Urakihanganye ndi gushutinga video yo gushira kuri nuza, reka nzi. Reka ndaje ndi kwihuta ntari buhumura ndagukora ibi. Dore n'imvura igeze ubu surajya menyagirwa. Ndakoresha faster ariko we weziko ibintu byose ushobora kubisanga muri New Vision Shop. Imyenda nk'iyi yose irahabaye. Dore ugasanga umukobwa ngo ntafite ipantaro yambara n'amapantaro yose aba hano. Ngwino tugukope uzazihore wishyura, cyangwa se ubwire bosi wawe ati ndashaka ko umushahara w'uku kwezi wumbikiye rwose nzagende mpahire rimwe ukazira rimwe, cyangwa ukahora umubwira ko utashaka kuzajya ubikura uko ubonye rwose. N'imyenda yo kurarana bose zirimo litiro imwe. Imyenda y'abana yose, ugasanga mufite ikibazo cyo kwambika abana banyu, kandi muri New Vision Shop mufite ikihe kibazo? Gusa ya mitaka iri he? Ufite imashini ifata aha ngaha neza rwose.